Pastor Masasu, I
vitamin de uyunguyu amajite braka yaenga tukama amajite braka twamujumuleti you know knowledge yaenga kaja kuri uno uvide bwa 500 cyo cyitwa sura mu gihe cy'ubwami King James aitaba king kuri cyakaita umugabe kazi buretse ko nawe urugo batarubana mo kabiri King James yaratangira umurira watse ngewe umutwi kuri cyakaita waka wakuja he nyene ye kizimya moto akaita usinya bagatandukana cyo n'amaye mashariko wa aya braga ni umukanya wa So anyway, abakobwa bicaye imbere ndabashimira cyane. Muri muraseka Jones wa ndabashimira. Abakobwa ngiye kimbakundira ari hose bakunda kwishyira ahantu heza. Yeah. Gusa ikintu kimwe mbangira, buri mukobwa wese wayumva ko ari umukobwa wenyine uri ku isi, abandi bose ni indaya. Kuko uzarebe muri iyi minsi abantu n'ibisakuzo barabyibagiwe
Sindeganya nashati kutazi icyongereza kuko ni ikinyarwanda abantu niyo bakivuga ntabwo bakivuga neza nonge nibaza ngo muri 2020 cyane 50 usaba usanga ibintu byarahindutse kuryo uzaza ngababona ngo sako sako soma nyirashati mvugo mutahe odeye mu buriri ukumva odeye ashati mvugo kandi uri mu mike soma soga kurajya wabose iminwa ya Diamond bale abantu njye baranyisha Diamond kabisa ngenda mukunda kuko ari umutipe wanjye muri Tanzania wambwiye ko yiganye na Diamond ariko Diamond kwigaga muri interina iminwa ye yiga externe ari imidiaskola ariko segonde njye ndayikunda wakundisha abana kabisa wenda kwenda Je ne sais pas si vous avez un problème. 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 Oh, my name is Jailanga, you know, Emmanuel. Can't you go to the gym, Emmanuel? Hey, I need to ask a guy. For example, what is your name? My name is Nyobuhunji. Oh, Nyobuhunga, you know. You, what is your name? My name is Abdaliman. Oh, Abdia. Abdiaili. Abdaliman. Abdiawati. Abdaliman. Oh, Abdiailaimana. Am I sharing a little congas? Hello, my name is Papati. Oh, Papati. We are doing it. Papati is not talking about Papati. No, never mind. If you don't know how to call my name, you should also call me Perpetu en français. Oh, Perpetu. You are saying that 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 ndasenga ariko nta inzoga kuko njyewe mu byo nemera kunywa inzoga si cyane uri inzoga ya ugaba uri kuyiba sha ukuri umuntu umugabo niba uri hano ukaba waguriwe inzoga ariko ukabuza kugurirwa kuguriye nawe uri umugabo ariko niba uri hano waguriwe inzoga ukaba utaza kugurirwa kuguriye kandi ufite amafaranga uri umushenzi umushenzi mubi imana iguhane ayo mafaranga yawe mu izina rya yesu utaye n'amakuru nibi cyane no baje kumbwira ngo urumva ngo divin urumva ngo kunywa inzoga ngo ni icyaha ndavuga no kunywa inzoga si icyaha muri bibiliya biranditse neza muri bibiliya hari ahantu handitse ntukice ntugasambane ntukabeshye ni ibyaha imana yabujije abantu gukora ariko nta ntege zandika ngo ntukanywa inzoga ntarama kuko na yesu yafashe amanya ahindura iki divayi kuko isi atayagize ji y'imwembe cyangwa ngo ji ya pome yagize divayi kuko ari kubona ibikenewe n'umubiri w'umuntu rero kunywa inzoga ni byiza cyane ariko bahita bambwira ngo urumva ngo inzoga ngo sicyo cyaha ngo ni ibicyaha ngwizi nyoye ngo ugasinda murarwana urabona ibyo birumvika mbese babandi barwana batazi nyoye se urumva rwa ngo inzoga ko wayo nyoye ukarwana ntabwo ari ibi gute ni kamera ufite muri wowe si ukubeshya rwa wowe n'umuntu uzinywa agasinda yaryoherwa akagurira abandi bagasinda akabaha ibyo kurya bakarya akabatana mu rugo ubwo urumva umuntu atari urukundo ari kugaragaza kandi tuzi ko muri bibiliya handitse ngo imana ni rukundo niba uwo muntu ari gutanga urukundo mukaba aragutahana ni ukuvuga ngo ni ugukora igikorwa cy'imana uri umukozi w'imana mbese mwese kuba muri hano mwese muri abakozi b'imana ahasakabare iriye kiliziya
niko bimeze reka dukurikize kuri kiyo ni umwana wabizi cyane akaba yitwa Kefa Kefa jewe ama abanyamakuru bo mu Rwanda ndabanga byatari kuko bica umupira bano bogeza umupira barogeza ukagira ngo ni nk'inkoko zirimo zirakira waragiye rwatubyara rwaragiye wararaririye bamubwira kwe ibyo bintu ngiye birahacyane uretse n'ibyo ngibyo njyewe hari ukuntu iyo umuntu nyine afite abahaters aravuga ngo abanzi baganye ntihagire ikintu bagira abanzi baganye sibyo ra abanzi baganye kandi ganye ni ugutsinda mu ya cyacu yamaye ngo bakubite pisi mwese namuhaye amashya yeah, she's an amazing woman. I really love her. You know, no more. Show this. The one I'm church. I was so handsome. This the Ben. Man, I was so good. It's kind of like to push. That's us. Here we go. Some church. We are among. Because I'm not much. I'm church. I was at least. You go back there. The bitch. You go back. Ha. I was not much. I'm. You guys are checking for me. You go back. Give me. Before I show this. Man, I was. I'm going to come. I'm going to go. My college is going to be in Ghana. But at least she tries. But we can't see what we're doing now. Kui fara, no one knows. Mama did not come here. No, we are not supposed to come here. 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 I'm going to go to the house. Umuje umuje yongeraho babye niba uhaye umwana pocket money muhereze at least 100,000 cyane nagiye kumva numubwiye amashanyarazi neza ariko ibyo tabyumvishije urabyi bakitse mubitwa nzira umukire naje kumenya ko sometimes ndabikwa rimwe twari turi Simba supermarket urabizi umwana ariko ni umubyeyi we Simba supermarket abaheze tutumire nka chocolate yogurt atungwe no kumva papa bazo kubipfundikiza isafuriya ihagaze Simba supermarket I'm going to go to the house. Sasikana kiki kiye kuwande kiraje kirayibye wowe ni wowe mushitsi mubye yaragarutse ninde wajanye jina inashizana no mukabati ninde wayijanye none ikintu kiri kugwemeze ko ari wowe wayijanye ni jambo mugora ngiye gukurikizaho imyaka icumi tumaze muri rugo ninde wowe wajanye iyo ji aho ngaho uba uri muzika wawe tusaba ukahita wigenda ako karimbo kitwa socias niwe niwe neza yabana ko karimo impamvu nkinjiriyemo mama wanjye aragakunda yabwiye ngo nkabature aragakunda ariko nagazi ko karirimba mu gihe abandi baririmba so serious baririmba so si ibirayi ntabwo nzana ibirayi biva muri iyo ndirimbo niba neza niba neza umeze neza umeze neza mumbabariye muha amashyi abakobwa beza bari hano muha amashyi kabisa ni beza cyane ariko ikibazo ni bagufi nabashije gusanga ko mu Rwanda abakobwa barebare bameze nk'inyama mu bakene nimboneka rimwe umubona rimwe ukazongera kumubona kuri bonani abakobwa baranshaka cyane ni nk'abasirikare abasirikare bo mu Rwanda turabakunda situbakunda mwese si mubakunda abasirikare mubaha amashyi nibo bakunda nibo bumva baha agaciro abasirikare bo mu Rwanda baha amashyi kabisa barati bakora akazi keza bakora akazi kavunanye kabisa turabakunda ariko nabo nibaza ninde ubigisha kiriya cyongereza bavuga abasirikare twebwe twiga twize yuko bavuga A B C D E F G murabyibuka H I J J sinzi umuntu wahuru kuzajya kubigisha yuko bavuga ngo A B C D E F G H I J iriya J abasirikare bayikura he twe tuzi ko bavuga James bo bavuga James tuzi ko bavuga Major General bo bavuga Major General
tuziko bavuga bajaji bo bavuga bajaji twe tuzi uko bavuga buji bavuga buji igitego cyanjye mwariya bo bavuga buji imagine urimo umukire ufite nka televiziyo ushaka guhereza umusirikare ngo ajya kuvugira amakuru this is how it kuri iki gicamunsi rero nibwo mejya genero joje ari kuri bajaje yabuye na James yajya kugura buji what ishe ni iki kwe abanyarwanda ndabakunda cyane abanyarwanda n'abana beza cyane abanyarwanda barifata bakagutuka sinzi impamvu ururimi rw'ikinyarwanda ruvugitse neza pe turarukunda n'ururimi rwacu ariko hari ibintu bimwe n'imwe najya nemeranya na ruko umutipe akifata ubu umutipe w'ibogara aho ngaho kabisa wa bien ufite umwana mwiza cyane akagutuka ngo uri imbwa warangiza nawe ukabirekera aho ngaho ukumva ko ari ibintu bisanzwe imbwa twese twumva ko ari ikintu gisanzwe iyo umuntu akwisa imbwa aba akubahutse cyane kuko ntabwo ari wenyine abatutsi abatutse abo wakomotseho n'abazagukomokaho bose iyo umuntu akwisa ngo uri imbwa uba waravutse kuri papa wawe first of all ntabwo umuntu abyara imbwa imbwa ibyarwa n'inde ubwo papa wamwise indi iki indi mbwa papa wagira kukubyara yashatse umufasha kukubyara bivuze yuko mama wamwise iki imbwa ifite akazi imbwa y'akazi bikongera bikakugarukaho nanone baravuga ngo nta mwana ukura imbere ya se abagututse kabiri ubwo uri imbere ya se ntabwo uba ukiri imbwa uba uri ikibwana bikongera bikakugarukaho bwa kane inzu mubamo nayo aba yitutse ntabwo itaha mu nzu inzu y'imbwa yahita ikibuye bikongera ikakugarukaho umuryango we wanyu mwicaye cyagiye murimo muratera sitori ewana mwishimye byatari kabisa murimo muratera utuntu tw'udusitori ziriya ntabwo ari sitori kwa mubwejagura bikongera none bikakugarukaho iyo ugiye gutereta umukobwa kabisa ewana ugiye gutereta umubebi wamwemeje ariya magambo umubwira utuntu tw'imitoma ntabwo umutereta umumukira imagine bikongera bikagaruka nanone ubu ntabwo bakubyaye barakubwaguye n'ubundi biragoye byatarara nabo batakizi hari ikinyarwanda dusanzwe tuvuga tuzi hari n'ikinyarwanda kuko deja hari ikibazo cy'ururimi rwanda shadibu ara eee nawe urabizi reka rero twigishe abantu ikinyarwanda kubera nabo baba bakizi neza nabo nyine ntibaza dusebye so mu kinyarwanda iyo ushaka kuvuga ngo kugira tucyoroshe tworoshe ikinyarwanda iyo ushaka kuvuga ngo uvuze guki ntabwo nakumvishe wakabari ugasubiraho oya ikinyarwanda uhita ukoresha inyuguti gato ukoresha aho ngaho urangije kabisa ibyo biba bije akanya kose uba ukoresha inyuguti nanone mu kinyarwanda ntabwo uvuga ngo ibana kari ibyo wavuze kare ntabwo nari nabyumvise ariko ubu ngubu nabyumvise bro ibyo byose ntabwo uvuga ngo uvuga ijambo rimwe rivuga ngo ukaba urarangije kororaniga amashyi ari yarangije kandi mu kinyarwanda iyo ubundi umukobwa mwiza mwiza ufite afite imbuno afite no hano byose abantu kabisa anyuzeho ntabwo uvuga mbega umukobwa mwiza niba ubona buri umwe umukobwa mwiza byatari icyamumba yewe wapi ibyo ni ibyishimo yawe urukundo tuwiti kabisa uyu mucyo wa n'umunyacyaro byatari ubwa mbere yariye obit urabizi obit za piki ubwa mbere yariye obit yayimenyesheje amazi azi ko ari ibintu yarizi ko ari ibinini bro urazi ngo azi ko ari ibinini biryoshye basigaye bavuga kuri televiziyo ngo bavuga ntibavuga ntibavuga ngo umuntu ni impumyi ukagendana ubumuga bwo kutabona ntabwo ubwira ngo umuntu ni ikiragi ukagendana ubumuga bwo kutavuga ntabwo uvuga ngo umuntu arananutse kabisa ngo afite taye perezidansiyeri kabisa tutafe urajye kumenya ko tuhane we bivuze neza ntabwo bazi gusakuza niga ntabwo zizi gusakuza niba urayibwira sako isako soko musaza soko kurajya wabuze wamuriye ute sako isako soma nkubise urushyi rurumira uramwishe na gasike jamani gare
because I tell him the reason he was suburb. Because he's putting him over. If you go to Taylor, GPS, je Oh, I'm a serious.